Umugani mu Kinyarwanda ngo igihe ni amafaranga ngo ntayashatse ntabwo nazabona amafaranga yo kugukwa ndakwego ko umukobwa nzashaka da apana igihe cyuta amafaranga kure cyane kuko mujye dukuramo byinshi nko gusenga kubyara kwiga n'ibyo uri kuvuga ngo by'inkwano ushaka gukora umukobwa no kutasi kipe muhanganye ushatse kuvuga iki mba nkubwire mara icyo byazansaba cyose nubwo byazakoze kumanura izuba n'ukwezi nkabizana ku isi nzabikora ariko nzagutsindira akusigaye urota ku manywa cyangwa aka kanya bagiye ubugome se bakoreye mama data ni dutene nyina bazinduka hano duhuri sinzi ukuntu nshobora kuzazira ibyo data yakoze akabaye twende nikoga inyana ni yamweru ariko ibyo yaramweru na muhimu biswa nigende kwaramabari mama mwana wasenga ufuna ramubabari nese bara ushibishijwe nuko mama yatanze imbabazi biratangaje babazi za mama zirana n'urukundo rwazinduka
ibyo uvuze nibyo cyangwa ntumviranye sinzi cyo wumvishe cyo mvuze nuko zindi ku mungu wasengufa nkunda njyewe nyiramo arashyingira kwa sengufuri bariya bati ni wagome n'ubutiriganya bwabo Turabishereye, urungano, turabishereye.